Indashyikirwa ni ikiganiro mutegurirwa n'Akarere ka Nyaruguru. Kwicara ikiganiro ndashyikirwa, umenya Akarere ka Nyaruguru kavuye aho kageze. Turabasuhuje, ni mwese mukuri iki kiganiro indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru. Mu gukomeza kwimakaza umuco wo gukorera mu mucyo, mu Karere ka Nyaruguru hateguwe ikiganiro n'abanyamakuru kugira ngo bamenyeshwe aho Akarere ka Nyaruguru kageze kwiteza imbere, haba mu bukungu ndetse no mu mibereho myiza y'abaturage. Ibi rero biba byibuze rimwe mu gihembwe, aho umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru ahura n'abanyamakuru bakamubaza ibibazo bashaka kugira ngo Akarere ka Nyaruguru karusheho gukora mu mucyo ndetse kanagaragarize abagatuye ibibakorerwa. Tariki ya 16 Ukuboza 2014 ni umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru yahuye n'abanyamakuru b'ibinyamakuru bitandukanye dukorana mu Rwanda, maze baganira ku iterambere ry'Akarere ka Nyaruguru ndetse bamubaza ibibazo byose bifuza kumenya. Mu kiganiro indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi, turarebera hamwe icyo gikorwa cyo mu miyoborere myiza. Nk'uko bisanzwe ngira bategura icyo kiganiro, nkongeye kukibagezaho, ndi Theo Blaise Kigabo. Ku ikubitiro, umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru Habitegeko François yatangiye asobanurira abanyamakuru gahunda ziyemeje gukorwa mu myaka itatu ishize ndetse n'aho zigeze zishyirwa mu bikorwa. Ahera mu bukungu, yibanda ku buhinzi bwabo bw'ibihingwa bisanzwe ndetse n'ibihingwa bibyara amafaranga aribyo kawa n'icyayi. Akomereza ku bworozi, aho yasobanuye kuri gahunda ya Girinka, avuga inyungu imaze kugirira abatuye Akarere ka Nyaruguru, byaba kwiteza imbere ndetse no kubaha ifumbire ku bijyanye n'iterambere rusange ry'ibikorwa remezo. Yavuze cyane ku iterambere rya Kibeho, aho hamaze kubakwa amahoteli atari make agera kuri 6 kugeza muri uyu mwaka, mu gihe mu mwaka w'2023 nta hoteli n'imwe yabarizwaga Kibeho uretse amahoteli. Yavuze ku kibazo cy'umuhanda ubangamiye iterambere ry'Akarere ka Nyaruguru, avuga ko nta shiti mu mwaka w'2016 umuhanda wa Huye Nyaruguru uzatangira kubakwa nk'uko byasezeranyijwe na Perezida wa Repubulika. Avuga kandi ku bijyanye n'imihanda y'imigenderano, avuga ko yagiye isanwa indi gahangwa bushyashya ku buryo kugeza kuri uyu munsi buri kagari kagerwamo n'umuhanda. Yavuze kandi ku byakozwe mu kuzamura imibereho myiza y'abatuye Akarere ka Nyaruguru, aho kugeza uyu munsi hari amavuriro asaga 16, akaba hari hopitali imwe ya Munini ndetse na poste de sante zimaze kugera kuri 15, kandi muri uyu mwaka w'imihigo 2014-2015 hakaba harimo hubaka poste de sante 3 zisaga izari zihari. Si ibyo gusa kandi, mu burezi ho amashuri yarubatswe kugeza uyu munsi, amashuri asanzwe ndetse na nayini yazi arakora ari menshi. Ubu ikigezweho hakari ukubaka amashuri y'incuke agomba kuba menshi muri Nyaruguru, byibuze buri kigo cy'ishuri kikagira ishuri ry'incuke. Ku bijyanye no gufasha abatishoboye, kugeza uyu munsi Akarere ka Nyaruguru kishimira ko buri murenge ugerwamo na VUP. Ubu VUP iri mu mirenge yose uko ari 14 igize Akarere ka Nyaruguru, nubwo ibice byose bigize VUP bitagaragara muri buri murenge. Abatishoboye kandi bubakiwe amazu, cyane cyane abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994, abandi bahabwa inka, abandi barihirwa amashuri ndetse banahabwa ubwisungane mu kwivuza. Ku bijyanye n'imiyoborere myiza mu Karere ka Nyaruguru, arishimirwa yuko imanza za gacaca zaciwe ndetse n'imitungo y'imfubyi za Jenoside ikaba irimo igenda isubizwa gake gake. Ibi rero ntabwo byose biranozwa 100%, ahubwo imihigo irakomeje kuko umuyobozi w'Akarere ka Nyaruguru abivuze. Ukurikije umuvuduko uhari, nta washidikanya ko Akarere ka Nyaruguru kazagera ku ntego zako nk'uko kaziyemeje. Kuko hari yabitangaje ko hagiye kubakwa izindi ngande 2 ziza zisanga 3 ziri mu Karere ka Nyaruguru zitunganya icyayi, abanyamakuru bashatse kumenya niyo abaturage batuye Akarere ka Nyaruguru biteguye guhinga icyayi, ku buryo izo nganda zose uko ari 5 zizabona umusaruro uhagije uzazifasha mu gukora kwazo neza. Icyo kibazo dufite nk'ubutaka busharira, ubundi icyayi ni amahirwe kuri ubwo butaka ndetse na kawa. Niyo mpamvu muzagusanga twashyize imbaraga nyinshi cyane mu buhinzi bw'icyayi n'ubuhinzi bwa kawa. Tukaba rero ubu dufite inganda 2 z'icyayi zikora neza, ndetse n'uruganda rwa 3 rwo bavugaga rwenda kuzura rw'umushoramari witwa Mutangana. Kuba abaturage rero biteguye guhinga icyayi, abaturage bariteguye rwose, navuga ko biteguye. Hari imishinga myinshi, hari n'umushinga ubu ngubu uri guhingira abaturage dufashwamo n'inkera gutabara. Uwo mushinga urafata biriya bisozi byose by'amashinge bakabiguhingira icyayi cyawe, bakakimenteyininga umwaka wose, bakakiguha kimeze neza.
uwo mushinga abaturage barawitabiriye. Twakoze mapping y'ahantu hose hashobora guhinga icyayi, dufite ubutaka buhagije ku buryo izo ngande eshanu nta kibazo zizagira, kandi n'abaturage bari tayari guhinga icyayi. Nubwo hishyurirwa ko amahoteli yubatswe ari menshi mu karere ka Nyaruguru, cyane cyane ikibeho kugira ngo yakire abakerarugendo, abenshi baza bari mu ngendo nyobokamana baje kureba ikibeho. Umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru yabajijwe kandi ku bijyanye no kongera ibikorwa remezo kuko amacumbi ahari adahagije. Iki kibazo kandi nticyabajijwe cyonyine kuko cyabajijwe n'ikijyanye n'imihanda, hibazwa igihe uyu muhanda uzubakirwa kugira ngo abatuye akarere ka Nyaruguru bashobore guhahirana n'abandi bo mu tundi turere. Uriya abantu akenshi mubona baraba baje kuri iriya minsi izwi, kubera ko niyo minsi biba byasakuje no mu itangazamakuru. Ariko buriya buri kwezi byibura tugira abantu batari munsi y'ibihumbi 10 baza bagana Kibeho. Hari abavuye i Bugande, hari abavuye muri Congo, abavuye muri Kenya, hari abavuye mu bihugu bya kure. Ari paruwasi yo mu Rwanda yose buriya igira umunsi wayo kuza muri Kibeho. Buriya ntabwo tubishobora kujya munsi y'ibihumbi 10 byibura buri kwezi baza muri Kibeho. So ikibazo rero cy'amacumbi kiracyari ikibazo. Ikibazo cy'imihanda, umuhanda nubwo ufitiweho igisubizo nyirango, umuhanda wa kaburimbo ugiye gutangira kubakwa. Aha tunashimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika wadufashije kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Ariko muri rusange ibikorwa remezo byo kwakira abantu baza batugana turacyabifitemo ikibazo. Ariyo mpamvu nkomeza gukangurira abashoramari atari n'abihaye Imana gusa n'abandi bose, kuko harimo inyungu, harimo no kubibyaza umusaruro. Nubwo mu karere ka Nyaruguru haboneka amashyamba menshi ndetse akaba ateye ku buso bunini ugereranyije n'ibindi bihingwa byose biboneka mu karere ka Nyaruguru, umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru ntiyabuze kubazwa ku kijyanye no kurengera ibidukikije. Aha umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru yasubije icyo kibazo, ariko yongera gusaba abanyamujyi kugerageza gukoresha gaze ndetse n'ubundi buryo bw'ibicanwa kugira ngo bagabanye gukoresha amakara mu rwego rwo kurengera ibidukikije. Ariko turakora n'ubuvugizi kugira ngo n'abanyamujyi bacike ku bintu by'amakara, batangire baba basirimu bakoresha za gaze. Dusaba n'abashoramari kubishoramo imari kuko binajyanye n'imiturire myiza. Niba abantu bakangurirwa gutura muri za apartment bizajya bigorana umuntu gutererana umufuka w'amakara muri etaje ya 20, ibintu bigoranye. Si uko amashanyarazi yiyongera, uko gukoresha bya gazi byiyongera, niko bizagenda binagabanya pressure ku mashyamba yacu. So tubishyizemo imbaraga rero, ntabwo twabishyize ku ruhande, ahubwo ni uko mu by'ukuri twari twa muri presentation ntari narigarutseho kuko nari navuze muri make gusa. Ku bijyanye na siporo ndetse n'imyidagaduro, umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru yabajijwe igiteganywa gukora kugira ngo hazamurwe ibikorwa remezo mu bijyanye na siporo, haba ibibuga ndetse no gukora gymnase izajya ikinirwamo imikino ya basket ndetse na volleyball. Gukomeza kongera ibikorwa remezo kandi no kubaka inzu z'ubucuruzi. Mu karere ka Nyaruguru hari kubakwa cross border trade complex iri kubakwa ku Kanyaru ku mpaka w'u Rwanda n'u Burundi. Iyi cross border trade complex ni inzu izajya ikorerwamo ubucuruzi, ikabonekamo amazu abika ibicuruzwa ndetse na hoteli izajya yakira abagenzi baturutse i Burundi baza mu Rwanda cyangwa bavuye mu Rwanda bagana i Burundi. Uzokare ka Nyaruguru yabajije ikibazo ku bijyanye n'iyi nyubako aho igeze yubakwa ndetse n'igihe izatangira gukorerwamo. Ni umushinga tuzakora mu mafaze kugira ngo ibikorerwa hano products zo mu Rwanda zibashe kwegerezwa isoko ry'i Burundi, niko navuga. Ariko noneho n'abarundi bashaka kuza kucuruza ibyo bakorera iwabo nabo babe babona uburyo bwiza bwo kubikora, kuko muri buriya bucuruzi bwambukiranya umupaka, ubucuruzi buri informo bucamo amafaranga menshi cyane. Tukaba dushaka gukora organization kugira ngo formalizinge ubwo bucuruzi. Noneho hariya hazaba hameze nka hatanga mu by'ukuri imaje y'igihugu. Ni ibiki dukorera mu Rwanda, ni ibiki twaratira amahanga. Nyuma y'ikiganiro n'abanyamakuru, abanyamakuru kandi ntibabuze gushimira umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru ku ruhare agira mu gukorana n'itangazamakuru. Ibi babimubwiye
bamushimira nk'umuyobozi w'akarere wahawe igihembo mu bandi bayobozi b'uturere twose two mu ntara y'Amajyepfo mu gukorana neza n'itangazamakuru. Mukunda gukorana n'itangazamakuru cyane ko mutureba gutya hari igihe bigeze batubaza bati bamwe mu bayobozi b'uturere bakorana n'itangazamakuru cyane n'ibande abenshi muri mwebwe twaguhurijeho tuvuga yuko kwiza ubu ngubu gukorana natwe neza kandi niko bimeze. Ngira ngo natageze mu kiganiro mbwirwa ruhame n'abanyamakuru mwese mushobora kwibonera ibyakivugiwemo. Nari mbababereye kandi nizera ko nari bagezeho neza kuko byari bikwiriye. Iki cyari kiganiro indakigoza k'Akarere ka Nyaruguru ukurikiye kuri Televiziyo y'u Rwanda. Ukeneye ibisobanuro birambuye wahamagana ku murongo utishyurwa 41 60 umuyoboro w'Akarere ka Nyaruguru cyangwa se ugasura urubuga rwacu www.nyaruguru.gov.rw. Nimugire umugoroba mwiza na Leta yo Blaise Kigabo. Ijoro ryiza, Imana ibarinde. Indashyikirwa ni ikiganiro mutegurirwa n'Akarere ka Nyaruguru. Kuri icyo kiganiro ni indashyikirwa, umenya Akarere ka Nyaruguru kavuye aho kageze